Zaburi nshya. Ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane nawe. We wahisemo kujya Zaburi nshya muri uyu munsi. Amazina yanjye ni Kusagiza Pamphile. Nk'uko ubibona, turi kumwe n'umutumirwa. Nagira ngo tumuhe ikaze, dufatanye kumwakira muri yandamukanyo yacu y'abana b'Imana. Tumuhe ikaze kandi dusenge mu mitima yacu kugira ngo twumve icyo Mwuka abwira itorero. Ndakwakiriye mu izina rya Yesu. Murakoze. Yego. Nagira ngo utubwire amazina, utubwire naho waturutse, noneho tuguha akanya utuganirire ku byo Mwuka ashyize ku mutima wawe. Ni karibu. Amazina nitwa Usaba Mahoro Claude. Nturuka I Burera, ariko ubu ndi kubarizwa muri urusisi. Nuvuga ngo uturuka mu majyaruguru ukaza kwiga mu burengerazuba. Yes. Yego. Noneho Claude, nagira ngo nkwakire usenge, noneho tuguha akanya utubwire icyo Mwuka ashyize ku mutima wawe. Murakoze. Kadusenge, turagushimye Uwiteka Imana ikomeye cyane. Tugushimiye kugira neza kwawe no kurinda kwawe. Tugushimiye ko wabaye mu rwacu ruhande kandi ukaturinda atari uko intambara zabuze, atari uko n'ibiduhiga byabuze. Byari byinshi, byari biriho, byari kuduhitana, ariko kubw'ubuntu bwawe nyakubahwa Imana turacyahumeye ku mwuka wazima. Nubishimirwe kandi ubiherebwe icyubahiro. Turakwinginze rero kugira ngo amaraso yawe atubonekaneho, kugira ngo muri uyu mwanya tubonekane imbere yawe, mwami wacu, nta mutima uducira urubanza, kandi ubane natwe muri iyi gahunda tugiyemo yo kukuvuga. Mwami Imana ishobora byose, ari abazumva ubu butumwa bazabashe guhindurwa nabwo, kandi ukomeze kubaka ubwami bwawe hagati muri twebwe no kubukomeza cyane. Dushoboze kuba maso kugira ngo ubwo uzaza kujyana itorero uzasange tukwiteguye, mwami, tudafite umunkanyari n'ikizinga. Cyo tubangamiye ni imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Badayimobi uko batera kose tubafashe mpiri mu izina ryawe Yesu Kristo rifite imbaraga. Turasenze Yesu mwiza, kugira ngo abari wuza gutegeka kandi abari wuza kuganza gahunda zose, mwami, tujye gukorera ahantu uzivangemo nk'Imana, kandi ari wowe udushigikira. Urakoze kumva gusenga kwacu kandi kuturengeye. Ibyo ushaka nibyo ushima, naba ari byo biba kandi ari byo bikogwa. Byose ni mu izina rya Yesu tubyate twizeye. Amen. Reka dutangire rero dusoma ijambo ry'Imana. Turasanga mu gitabo cya Yobu. Turasanga mu gitabo cya Yobu bice 37. Turasoma duhere ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho wa gatatu. Harimo kutubwira ngo ni ukuri ibyago bitera umutima wanjye guhinda umushitsi, umutima ugakanguka. Nimwumve yemwe, nimwumve urusaku rw'ijwi ryayo no guhinda kuva mu kanwa kayo. Umuhindo wayo iwukwiza munsi y'ijuru hose, n'umurabyo wayo ikawugeza ku mpera z'isi. Hanyuma yayo ijwi rikaririma igahindishijwe iry'icyubahiro cyayo, niyo irangurura ijwi irekura imvura ikagwa. Ngo rero ijambo icyo ririmo kutubwira ni uko riri kutubwira ko hari ibyo Imana igikora bikaza bimeze nk'ibyago, ariko igambiriye kugira ngo idukangure. Iryo jambo rero niryo nagiraga ngo mbere y'uko tujya mu butumwa nyirizina tubanze turyumve, ariko umuntu wese aritekerezeho. Ibiza bimeze nk'ibyago bikaza bimeze nk'ibigeragezo ntago ari byo kutwica, ahubwo ni ukugira ngo bidukangure tubashe kuba maso kandi tubashe kwegera Imana, kuko Imana ijya ibikora. Rero ubutumwa, mbere y'uko mvuga ubutumwa Imana yampaye, ndabanza mvuge ubusa nk'ubuhamya gatoya, ariko nabwo ni ubuhamya bushingiye nyine ku butumwa. Kuko mbere y'uko ubutumwa buza, hari aho Imana yabanjije kuncisha kugira ngo ibashe kunkuramo igikoresho kizima, kandi irambwira ngo aho nzagera hose nzajye mbanza kubivuga kugira ngo abantu bamenye gukomera kw'Imana no gukora kw'Imana. Imana intoranyiriza kuba umukozi wayo. Nari umwana mutoya, ariko nkumva njye ntago ndimo mbishikira neza.
banza no kubanza gushidikanya gutindiganya ariko Imana yo mwijuru ryera iyo yagushatse uko byagenda kose ibikwiye no ibigomba no kukubona kuko nta twese turi munsi y'ukuboko kw'Imana ishobora byose nta muntu bahejuru y'ukuboko kw'Imana ishobora byose nyitindiganije kwemera rero nibwo Imana yansanze ari nijoro ndyamye nsinziriye mbangiye mwiyerekwa ngiye mwiyerekwa mbona abamarayika bazaho ndi bagezaho ndi barambwira bati rero turashaka ko udukorera ukorera Imana bambwira ibintu byinshi byo gukora ariko numva nkiri muri izo nzozi ndimo ndabyanga kubera ko n'ubusanzwe narabyangaga nago nabikundaga ubwo no mu nzozi rero n'ubundi narahakanye n'abantu woya nago nabikora maze kuvuga ngo ntago nabikora nibwo nagiye kubona mbona baba marayika barigendeye bansize aho ngaho sinzi ukuntu nahumbije amaso ngiye kubona mbona mpagaze ahantu ho ku nk'uko waba uhagaze ahantu hameze nko kukigwa hakikijwe ariko hakikijwe n'inyanja nabonaga yakumuriro ari nk'akantu kakagwa gato karimo ariko nari mpagazeho nk'ibyitegereza numva ngize ubwoba mu mutima wanjye numva uwo muriro uko nawubonaga nabonaga unteye ubwoba cyane nkumva ninkugwamo ndibuze gusha nk'ibyitegereza rero nagiye kubona mbona marayika arongeye araje asanga aho ndi arangije arambwira ngo harya ngo na n'ubu wanze ko urakorera Imana ndavuga nti nabyanze numva nabyanze kandi ubwo nyine nari nkiri muri izo nzozi ariko nabwo ndavuga nti nabyanze ubwo marayika n'ubundi yaragiye noneho ngiye kubona mbona mpisengwa muri ya nyanja nabonaga yakumuriro mpita numva ndimo ndashya cyane ubwo nahise nsobanukirwa ko nyine aho ngeze ari ikuzimu ntangira kumva ndimo nca umuriro urimo ntwika cyane mbona abadayimoni baraje baramboha ndashya kandi numva isi yose ari nk'aho iteretse ku mutwe wanjye numvaga ndi mu babare ndi no mu buribwe mbese aho ngaho mpita mvuga nti abantu bazapfa barimbutse bazapfa nabi kuko nabonye urwo rupfu iyo nza kurupfa iyaba Uwiteka atarandengengaze kungarura muyu mubiri ni ukuri nari mpfuye nabi kandi nari mpfuye ndimbutse nzize kutumvira Imana ariko nkiri aho ngaho nashatse Imana ndavuga nti Uwiteka uramutse undengeye ukankura aha hantu nazagukorera iminsi yo kubaho kwanjye kose ibyo wazajya umbwira byose nazajya mbikora uko nguko rero niko nagiye kubona mbona Yesu araje akigera akinsanga ikuzimu nari nageze nagiye kumva numva ya migozi yose yari imboshe ihisibohoka numva wa muriro wantwikaga naho sinzi yuhisugana arangije arambwira ati isezerano tugiranye ugende uzaryubahirize ni wowe ubihize yuko uzankorera genda mwisi uzankorere kandi uyu muriro ubonye ni uzatwika abanyabyaha genda ku isi ukore neza kugira ngo utazaza muri uyu muriro kandi uzabibwire n'abandi ubabwire yuko umuriro uriho kandi abantu bazapfa bapfiriye mu byaha bazapfa nabi ubwo rero wowe ukiri mu byaha ndimo ndakubwira nti kora neza kugira ngo utazajya muri uwo muriro wantwitse ukazasha iteka ryose nahiye igihe gito cyane urumva umuntu uri mu nzozi abari igihe gito cyane ariko numvise umubabaro w'abantu bapfa barimbutse usabwa rero gusenga kandi usabwa no gukiranuka kugira ngo utazajya muri uwo muriro ubwo rero maze kwerekwa iby'umuriro nibwo n'ubundi Imana yahise nanone inyereka ibyo ni iby'ijuru ijuru naryo dukorera nyine naryo ririho wowe warugishidikanya ko ijuru ritariho ndagira ngo ngutangarize iki ngiki ijuru ririho ikuzimu hariho ariko n'ijuru naho hariho
biradusaba rero kugira ngo dukore neza kugira ngo tuzataye ijuru. Ijuru ryo ndibona rero nagiye mwiyerekwa mbona marayikaraje arambwira ngo tugende. Ndamubaza se ngo tugiye hehe, arambwira ngo tugiye mu ijuru, ngo tugiye kugutambagiza ijuru. Nagiye kubona mbona rero nambitswa amababa turagurutse, ndagurutse marayika aragurutse nanjye mbandagurutse turaguruka. Turagenda tugeze mu ijuru, nagiye kumva numva barimo bararirimba, abaririmbyi barimo baririmba indirimbo ariko ntabwo namenye ururimi rwayo. Gusa nkigerayo ikintu cyanshimishije cyanejeje kurusha ibindi ni ukuntu nahise nanjye numva mpise menye urwo rurimi, batangiye kuririmba numva nanjye nabakunze, numva nanjye ntangiye kuririmba, turatangira turaririmbana, numvaga mfite umunezero mwinshi cyane ndetse ku buryo numvaga ntashaka no kugaruka mu isi muri ubu buzima bwo mu isi, numvaga nakigumira aho ngaho. Ndangije mbaza kuko nubwo baririmbaga ntago nababona gusibye ko najyaga numva amajwi yabo barimo baririmba kandi nkumva nange ndimo ndaririmbana nabo. Ndangije mbaza marayika twari twagendanye, ndamubaza nti none marayika ko ndimo numva abantu barimo baririmba kandi nkaba numva barimo baririmba indirimbo nziza yangeze ku mutima ikaba yanshimishije, wamba bari ukanjyana aho abantu barimo baririmbira nanjye nkajya kuririmbana nabo. Ndongera ndamubaza nti se abo bantu ni bantu ki ko numva nabakunze cyane. Uwo marayika rero twagendanye arangije arambwira ati abo bantu wumva ni ibizima, ni abaserafi, ni abakerubi ndetse n'abamarayika bahora imbere y'Imana bayiramya bayishima bavuga ngo uruwera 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 uruwera. Ndangije ndamubwira nti rero tugende unjyaneyo nanjye njye kubareba. Marayika twagendanye arambwira ati wowe ntago wajya kubareba kuko barahera cyane hatapfa kugegwa n'uwo ari we wese uri urasubira ku isi, kandi wowe turakuzanye kugira ngo tuze kubikwereka uzagende ubibwire n'abandi ariko wowe uri busubire ku isi. Ubwo marayika twavuganaga twarakomeje arambwira ati ahubwo reka tugende njye kukwereka n'ibindi twari nakuzaniye kugira ngo nze kukwereka. Twarakomeje turagenda mbona twinjiye ahantu mu cyumba naje gusangamo cyari kirimo abamarayika batandukanye. Imbere ya buri mumarayika habaga hari ishiga ariko ntabwo iryo shiga ndaribonaho. Nabonaga harimo haka umuriro mwinshi. Ndangije ndamubaza nti none se aha uhanzanye kuhakora iki? Arambwira ati tugende nyine uraza kumenya ikintu kikuzanye dukomeze dutembere. Twarakomeje rero turatembera muri icyo cyumba naje kugera ahantu hari abamarayika baryamye kandi mbona n'amashiga yabo nta muriro urimo kwaka, mu gihe abandi bamarayika babaga bahagaze nabonaga banafite n'inkota mbese nk'abantu bakereye urugamba bakereye kurwana kandi n'umuriro urimo waka. Noneho nza kugera ku bandi mbona umuriro ntabwo urimo waka kandi mbona bariryamiye ntacyo bibabwiye. Mbaza marayika twavuganaga nti none se ko twazanye iki cyumba tukaba twagitembeyemo nk'abantu nagiye mbona bamarayika bahagaze bafite inkota bakereye kurwana, ababo nk'aba mbonye biryamiye ntacyo bibabwiye kandi nk'aba mbona n'amashiga yabo nta muriro urimo waka nk'uko abandi nabibonye, ibi byo bishatse kuvuga iki? Marayika twavuganaga rero nibwo yambwiye ngo komeza witegereze uraza kumenya impamvu yabyo. Nakomeje kubyitegereza sinzi ukuntu nagiye kubona mbona ya mashiga atara arimo umuriro waka, mbona hahise haka umuriro
nagiye kubona mbona baba marika bari baryamye nabo bahise bakanguka basa nk'abashitu bashidukira hejuru noneho mbona bahise bafata inkota mbona bahise bahagarara mbona bahise nabo bakerera urugamba basa nk'abantu bagiye gutabara marika twavuganaga rero arangije arambwira ngo rero ibingibi ubonye icyo bishatse gusobanura ngiyo muri hariya kwisi umuntu wese abafite marayika umukurikirana ati uwo marayika rero ni umukozi w'uwo muntu kandi umukoresha ni ukoresha umukozi we ubwo iyo umuntu asinzi iyo usinzira iyo udakoresheje umukozi wawe nyine ntabwo akora utamubwiye ibyo gukora ntabyo yakora utamukoresheje ntabwo yakora baza marayika nti none se ibyo bishatse kuvuga iki marayika twagendanye arangije arambwira ngo kwa kundi iyo umuntu asenga imana icyo gihe abakoresha marayika kuko abatabaza kugira ngo marayika nyine aze gutabara ariko iyo umuntu asinziriye iyo umuntu acogoye mu byo kwizera na marayika we wo mu ijuru ushinzwe kumukurikirana nyine ntago abagihuruzwa nawe arasinzira nyine abayigiriye muri pause marayika twavuganaga arambwira tero nk'uko wabonye bamno ba marayika bashigutse ukabona n'umuriro uhise waka mu mashiga ati n'abantu bari ku isi bari barasinziriye baracitse intege baracogoye atari ko bongeye kugira intege bongeye kugira imbaraga bongeye gushaka imana niko kongera gukangura marayika kandi ikindi aranambwira ati ni nayo mpamvu umuntu usenga imana adapfa kugabwaho n'ibitero nk'umuntu udasenga kuko niyo bimugezeho bisanga hariho uburinzi bakohereza ibitegano bakohereza amahembe bakohereza imyuka mibi y'uburyo bwose ariko yaza igasangwa marayika arahagaze n'inkota yiteguye kurwana yiteguye guhangana n'iyo myuka mibi ntabwo ari uko rero kuba tudapfa kuba tutahura n'intambara z'iyo myuka mibi ngo bize bituzengereze ntabwo ari uko biba bibuze ahubwo ni ukubera ko marayika ugushinzwe aba yabaye mu kazi kose ariko Imana yarambwiye ngo abantu murasabwa kuba maso kandi namwe mukaba mu kazi kose ko gushaka Imana muyisenga ku manywa na nijoro kugira ngo ize kubarengera mu by'ukuri aho ngaho yaje kunyigisha inyigisha kuri ziriya nkuru z'ukuntu Yesu yari ari kumwe n'abigishwa bari mu nyanja yarangiza agasinzira ariko ngo nubwo yarasinziriye ntabwo yarasinziriye byo gusinzira ahubwo yari yisinjirije nkana niko marayika twavuganaga yambwiye ati yari yisinjirije nkana kugira ngo nyine aze kureba ategereje yuko bamukangura iyo bataza kwigira inama ngo bavuge batari uko biri kose turi kumwe n'umuntu ukomeye turi kumwe n'ushobora kudutabara turi kumwe n'ushobora kuturengera ntabwo bari barakomeza kuba muri urugo rujirajiro ishuheri gakomeza kuba nyinshi ndetse n'umuyaga gakomeza kuba mwinshi mu nyanja ariko kubwo kwibuka ko bari kumwe n'umuntu ukomeye barangije baravuga bati ariko turi kumwe n'umuntu ukomeye ushobora guturisha ibi byose barangije baramukangura rero Imana yarambwiye ngo Yesu hari ukuntu yisinziriza nkana mu byawe ariko ngashaka kugira ngo wongere umukangure Imana irashaka kugira ngo Yesu arashaka kugira ngo wongere umukangure mu bibazo byawe niba ari byifuzo wasengeye ni wongere umukangure kuko yishinjirije nkana ariko uruhare rwawe rwo kumukangura rurakenewe kugira ngo umubwire ngo Yesu bimeze gute bimeze gucya na gutya ibindusha nibi ko yavuze ngo tumwikoreze imitwaro ngo nawe azayitwakira ibyo ngibyo nibyo yambwiye arambwira ngo subira ku isi nurangiza ubibwira abantu ubabwire yuko basinzirije abamarayika babo
ntabwo bagibonekana mu masengesho, ntibakibona umwanya wo kwiyiriza, wo kwihererana n'Imana, ntibakibona umwanya wo gusenga, bahugiye mu bintu byinshi. Ariko wowe uri munyumva, ndimo ndakubwira iki ngiki ngo kanguka. Kanguka wongere ukangure Yesu mu byawe. Wongere ukangure dosiye zawe, hari dosiye zawe zubitswe, ariko ni wowe ukwiye kongera kuzikangura. Hari ibyifuzo wasengeye igihe kirekire, birashoboka ko waba waranabisengeye ukumva hari aho ugeze uranarambiwe, ariko ntabwo ukwiye kurambirwa, ahubwo ukwiye kongera kubura dosiye, ukongera ukibutsa Yesu, akongera akagaruka mu byawe kuko arabigushaka. Ni nayo mpamvu twasomye rira jambo ryabonetse muri Yobu, rivanga ibyago bijya bintera gukanguka. Hari igihe Uwiteka ajya yemera ko bigenda uko nguko kugira ngo ukunde ukanguke. Imana yo mu ijuru rero ize kuturengera. Ubwo nibwo urumva nari maze kubona ibyo mu ijuru, nari maze kubibona ndetse n'ibyo kuzimu nari maze kubibona. Imana yo mu ijuru rero irambwira ngo ngiye kugukoresha mu gihe nk'iki ngiki. Mu by'ukuri n'ubundi ntabwo nabyumvaga neza, cyane ko natekerezaga ati ndacyari mutoya, ibiki n'ibiki, nk'uko umugaragu wayo n'ubundi Yeremiya nawe yabivuze ati ko nkiri mutoya. Nange icyo kintu nagitekerejeho, ariko Imana irambwira ngo iyo njya gutoranya nta kintu na kimwe njya ndebaho, nta n'ikintu na kimwe njya nitaho, nkora ukuntu nshaka. Ukwiye kubikora, wabyanga wanabyemera, ukwiye no kubikora. Ubwo nabwo rero byabaye, nabaye nk'utinda kubyemera. Nibwo nanone nagiye mu iyerekwa, mbona ngeze ahantu mu nzu. Iyo nzu nabonaga ari inzu nini cyane, irimo ibyumba bitandukanye. Iyo nzu ndayitamba nyigendamo, ariko nkabona inyuma yanjye hariho uza anyirukankaho. Uwo wanyiruka nkaho nkabona niwe ngenda nkata mukatira mu byumba. Ariko nkabona uko njya mu cyumba nkakinga, araza yagera ku rugi rugahita rukinguka, atiriwe nakingura. Kandi ngiye nakingishije urufunguzo, nabonaga mba mfite urufunguzo z'iyo nzu, nafungishije urufunguzo yahagera urugi rugahita rwikingura. Nkomeza ntembera muri iyo nzu, mwihisha, ariko byarangiye noneho nza kugera ninjira mu cyumba cy'ahantu nabonaga hasa nko muri laboratwari zira zo kwa muganga. Nkigeramo mbona n'ubundi ndakinze, ariko mbona wa wundi waje anyirukankaho, n'ubundi arahageze urugi rurikingura. Rumaze kwikingura arinjira. Yinjiye mbona afashe urushinge runini cyane. Arangije arambwira ati rero kubera ko wanze gukorera Imana ukiri muzima, ubwo ngiye kugutera runo rushinge uzayikorera waracitse ukuguru. Mbona ubwo rushinge arushize hano ku itako ry'akaguru. Ndangije mpita mubwira, ubwo nari ndi mu nzozi, ndangije ndamubwira nti rwose nimbabazi nkusabye, ndakwinginze umbabarire, akubwira ngo nzakorera Imana mfite ukuguru kumwe, nayikorera mfite amaguru abiri, kandi nkayikorera mfite amaboko abiri. Kuko numvaga kuri njyewe gukorera Imana ufite ukuguru kumwe cyangwa ukuboko kumwe ni ukwihombya kabiri. Ndangije ndamubwira nti rero njyewe nzagukorera rwose, ndakwinginze, wenda umpa amahirwe ya kabiri, nintabikora aba ari bwo ayo maguru zayaca, ariko nzagukorera. Uko nguko rero niko nemeye gukorera Imana, nemera umuhamagaro w'Imana. Ubu butumwa rero ejo bundi ndimo nsenga ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi ndimo nsenga. Nibwo muri iyo minsi ariko Imana yari imbwiye ngo ninsengere itorero ry'Imana kuko ryaragambaniwe. Mfata igihe cyo gusenga, nsenga amasengesho y'icyumweru, ntarya saa sita, nkarya nimugoroba. Ubwo rero nibwo Imana yambwiye ngo hari ibyo ngiye kukwereka, nurangiza uzabishire itorero ry'Imana kugira ngo abantu babashe kugira aho bava, babashe kugira n'ahandi bajya.
kuko iki gihe ntago ari igihe cyo gusinzira, nta nubwo ari igihe cyo kuryama, ahubwo ni igihe cyo gushaka Imana. Jambo ry'Imana niryo rivuga ngo ni mushaka Uwiteka bigisoboka kabonwa. Ubwo bivuze ko hari igihe kizagera Uwiteka akaba atakibonwa, abantu bakamushaka ariko ntibamubone. Nkuko ni jambo ry'Imana ryatubwiraga ngo hazabaho inzara, ariko ngo iyo nzara ntizaba ari ibyo kurya, ntizaba ari ibyo kunywa, ahubwo zaba ari ijambo ry'Imana. Abantu benshi bakabipinga, abantu benshi bakumva ari ibintu bitabaho, ariko byarasohoye aho abantu bamara ukwezi badasenga, amezi atatu, ane, atanu badasenga. Abantu muri iyi minsi bashonje inzara y'ijambo ry'Imana, bumva ukuntu inzara y'ijambo ry'Imana imeze. Ubwo rero niba n'ijambo ry'Imana ritubwira ngo ni mushaka Uwiteka bigisoboka kabonwa, bivuze ngo hari igihe kizagera n'ubundi kumushaka bishoboka ariko kumubona bikiba ari ikibazo. Wowe rero ugifite aya mahirwe yo gushaka Uwiteka, yo kumushaka ubu ngubu, mushake bigisoboka yuko abonwa. Ubwo rero Imana yo mu ijuru ubu butumwa yabunyeretse, yabumpaye ariko binyuze mu mayerekwa, kuko cyane ni amayerekwa Imana yo mu ijuru yagiye ikoresha. Nagiye kubona mbona ndi ahantu hege hameze nko mu bitaro, ariko mbona harimo abagwayi benshi cyane, nabonaga ari indembe bakeneye ubutabazi bw'ibanze. Nkibitegereza mbona marayika araje ampereza amazi, arambwira ati rero aya mazi nguhaye niyo arakiza bari abarwayi, niyo ari mu muti wo gukiza bari abarwayi. Amazi ndayafata, arambwira ati rero ihute vuba ujye gutabara, kuko urabona harimo abantu barembye, utinze gato bashobora no kuba bava mu mwuka. Ndangije amazi ndayafata, noneho ngo ngize ngo ntambuke, numva meze nk'uwafashwe amaguru, nashaka gutera intambwe ngo ntambuke, nkumva birimo biranganza nk'umuntu wagwaye paralize mu maguru. Nuko wavuganaga nanjye rero, arangije araza arambwira ngo uko nguko ubonye uri gushaka gutera intambwe ngo bikanga, ngo kandi ari wowe ufite umuti wo gukiza bari abarwayi, ngo niko abakagombye gukiza abarwayi bagwaye indwara zo mu mutima muri iyi minsi barimo kuyembayemba, ngo ntabwo barimo kuba amaso, ntabwo barimo gukora umurimo, barasinziriye, barahunikiriye, kandi hari abarwayi benshi bakagombye gutabarwa bibanyuzemo. Ubwo rero wowe urimo kunyumva, niba waruhunikiye, niba warusinziriye, niba warucogoye, ndagira ngo nkubwire ngo ngira subira ku isoko, wongere ushake Imana, kuko amasengesho yawe ni umuti w'abandi. Icyo gihe cyawe ujye ufata ukagikoresha urimo gusengera abandi, birabohora, bibohora abantu benshi bari baboshe kandi bikiza abandi. Ni wongere rero gukanguka kugira ngo Imana iri mu ijuru ryawe gera nayo ibashe kunguka, kuko ntinezezwa no kubona abantu bayo bacitse intege, ntinezezwa no kubona itorero ryayo hari ukuntu ritari gutera imbere, ahubwo inezezwa no kubona umurimo wayo urimo utera imbere. Imana yo mu ijuru ize kuturengera, kandi Imana yo mu ijuru ize kudutabara. Irindi yerekwa rero naryo naje kugira, mbona abantu bari mu murima, abantu nyibitegereza nabonaga bari kure yanjye, ariko numva ijwi rimbwira ngo genda usange bari abantu, nubageraho ubitegereze, ndaza kukubwira icyo nkujyaniye cyo. Ngenda mbasanga, mbagezeho mu by'ukuri nasanze bamaze kurambika amasuka mu murima, bamaze no kwicara. Wavuganaga nanjye arambwira ati babaze ngo kubera iki mwicaye. Ndangije ndababaza nti none se ko mbona muri mu murima kandi mufite amasuka, kubera iki mwicaye? Kandi mbona ikinani kikiriho, mwakagombye kuba murimo muhinga, kandi mbona hanacyari kare, igihe cyo gukora kikiriho. Nuko barambwira bati rero twebwe dukora ari uko duhagarikiwe, iyo tudahagarikiwe ntabwo dukora.
ubwo rero birasaba kugira ngo nyirumurima bada duhagarikire tubone gukora nuko uwavuganaga nanjye arangije arambwira ati rero uko nguko niko abantu muri iyi minsi badashaka gukora bari mu mahoro ahubwo barashaka gukora bageze mu makuba urashaka gusenga wageze mu bigeragezo urashaka gusenga wageze mu ntambara byagenze gutya na gutya kutari kwiza uwavuganaga nanjye arambwira ati rero abantu banze gukora badahagarikiwe arambwira ati ni njyewe nyiri umurimo banze gukora badahagarikiwe nyine bari mu mahoro bari mu bihe byiza bari muki ariko noneho bashaka ngo bashaka gukora ruko bahagarikiwe ndaje noneho nje kubahagarikira kugira ngo noneho basenge ubwo rero arangira aho ngaho arambwira ngo uzambwirira abagabo bongera amasengesho ngo kuko bo nje kubahagarikira cyane bakore bahagarikiwe ubwo rero nyine urumva ndimo ndabigusobanurira ko gukora uhagarikiwe ni kwa kundi hazaza ibyago hazaza ibigeragezo nyine bikagutera gushaka Imana nkuko yo bunawe mu ijambo twasomye yo 37 hatubwenge ibyago birankangura ubwo rero ni kwa abantu muri iyi minsi benshi bashaka gukangurwa n'ibyago Imana yarambwiye rero ngirahagurutse ije gukangura abantu bayo kandi ngo ntabwo uko byagenda kose ngo umwana w'umuntu akwiye kumva niko Imana yo mwijuru yambwiye ngo umwana w'umuntu akwiye kumva kububi na bwiza Imana yo mwijuru rero ize kuturengera kandi Imana yo mwijuru ize kudutabara kugira ngo tube mu mwanya yishimira ariko icyo nagusabira wowe uri munyumva nuko twakora hakiri kare nuko twakagombye gushaka Imana mu bihe byiza mu bihe tutahagarikiwe nabwo twagira muri bya bihe by'intambara n'amakuba tukibutsa Imana ati Imana ni wibuke ukabwira Imana ati ni wibuke nkuko Hezekiya umugaragu wayo nawe yayibukije akayibwira ati wibuke ko najyaga ngendera mu byawe wibuke ko najyaga nkora umurimo wawe ibyo ngibyo bigatera Imana gukora hari ikintu gitera Imana gukora iyo wibukije Imana nayo iravuga iti ko kumugaragu wanjye hari ikintu cyangwa umuja wa kazi wanjye hari ikintu nkwiye kumwibukiraho Imana yo mu ijuru rero ize kuturengera kandi ize kudutabara nkiri kuri iri yerekwa rero ry'abagabo n'ubundi Imana arambwiye ngo abagabo baribagiwe cyane ngo yabagiriye neza ibaha ibyo kurya ibaha ibyo kwambara ibaha amafaranga ibagirira neza atariko icyo bayituye n'ugusinda icyo bayituye ni ubusambanyi Imana rero irakariye abagabo cyane ariko wowe uri umugabo uri munyumva ndagira ngo nkubwire ngo garukira Imana ugarukira usubize amaso yawe inyuma wibuke iby'Imana yagukoreye wibuke uburyo yakurinze mu ntambara zitandukanye bitari byoroshe nurangiza uhagaciro iyo mirimo ikomeye gutyo data yakoze kugira ngo nyine itaza kukubona neza kuko irabahagurukiye cyane irabahagurukiye cyane abagabo ubwo nahise mbona irindi yerekwa naryo rifitanye isano n'abagabo ngiye kubona mbona abagabo bateraniye ahantu mu kibaya ariko harimo n'abagore ariko batari benshi cyane noneho marayika wavuganaga nanjye arambwira ngo manuka ujye muri kiriya kibaya ujye kundebera bari abantu ndamanuka njya kureba abantu bari mu kibaya mbagezeho ntanga barimo baranywa bari barimo banywa inzoga z'amoko atandukanye uwavuganaga nanjye arangije arambwira ngo witegereje bari abantu ndamubwira nti nabitegereje nti ubonye se barimo bakora iki ndamubwira nti mbonye barimo banywa arambwira ati none se muri bo hari ubonye basi arimo anywa fanta cyangwa arimo anywa umutobe nari ndamubwira nti ntawe ntawe n'umwe mbonye ati bose ndabona bari bafite inzoga nuko wavuganaga nanjye arangije arambwira ati rero abagabo cyane baransuzuguye ariko hari icyo nje gukora arambwira ati itege arampindura mu kindi cyerekezo arambwira ati witegereze mu kirere uze kureba urebe icyo ngiye gukora nitegereza mu kirere nagiye kubona mbona indege ebyiri ziri mu kirere
mbona iyi nyuma irimiza ishaka gusatira iyi imbere arambwira ngo ukomeze ubyitegereze kuko uraza kumenya impamvu yabyo ngomeza kubyitegereza ngiye kubona mbona indege y'inyuma iraje kubita yayindi y'imbere ikubise yayindi y'imbere nagiye kubona mbona ubwo nyine ziraguye zose zirashwanyaguritse hasi ngiye kubona mbona habaye umuriro watwikaga ibi ikintu icyari cyo cyose watwikaga ibintu ibyatu gatwika iki ugatwika iki ugatwika iki ugatwika ibintu byose nkabona birimo birasha abantu nkabona barimo barasa ibintu byose nuko bavuganaga nange rero arangije arambwira ngo hari ikintu gikomeye agiye gukora kandi ngabantu bose bazamenya ko uwiteka imana yimanukiye akabikorera akabikora akabikora nk'imana ariko ngo bitewe n'iki n'agasuzuguro abantu bayikomeje kuyisuzugura kuko dufata imana tukayisimbuza ibyo byo byabwenge tukayisimbuza nibiki bikaba ari byo bifata umwanya wa mbere mu buzima bw'abantu ariko ntago ari ko byakagombye imana niyo yakagombye gufata umwanya wa mbere abantu tugasenga tukanakiranuka kugira ngo ijisho ry'imana ritaza kutubona nabi ahubwo ijisho ry'imana rize kutubona neza rero uri munyumva nibona kubwira ngo ukwiye gusenga kandi ukwiye no guhindura uburyo ugahindura n'icyerekezo niba hari ukuntu mu mirire yawe mu minywere yawe utarimo kunezeza imana ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ufitanye urubanza n'imana ukwiye kongera kwivugurura kandi ukwiye kongera kwisubiraho ukavuga uti iyi mirire yanjye n'iyi minywere yanjye ntago ndimo nezeza imana kandi nabyo byatuma imana irakara reka nongere nisubireho kugira ngo ijisho ry'Imana rikomeze kutureba neza Imana yo mu ijuru rero ikomeze kuturengera kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kudutabara nongere rero kujya muri ndi yerekwa mbona Satani arahagurutse ariko numva arimo aravuga ngo ikintu ahagurukiye guteza cyane nagisida ngo kuko abantu bararangaye kandi ashaka kugira ngo muri uko kurangara kwabo abafatiranye ase nk'ubiba nyine bapfire mu kurimbuka kuko Satani we anezezwa iteka ryose nuko abantu bapfa bapfiriye mu kurimbuka nk'uko Imana yacu nayo kubera ari urukundo inezezwa nuko abantu twese twabona ubugingo buhoraho mbona rero muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda Satani arahagurutse nabonaga hazamutse abadayimoni b'abakobwa bakwira mu mihanda itandukanye numva bafite intego yo guteza amagisida zitandukanye mu by'ukuri kuko nababonaga numva ngize ishaka ryinshi ryo kuba nabakura mu mihanda nkoresha imbaraga zanjye ndi muri iryo yerekwa ngo mbakure mu mihanda nkabona ndimo ndabakubita ukuntu kose nshobojwe ariko nkabona bafite umujinya n'uburakari ku rwego rwo hejuru ku buryo nabonaga ibyo nakoraga byose ntabwo babyumvaga marayika rero arangije arambwira ngo uko nguko rero uri kubona wabakubise ngo amasengesho y'umuntu bakanga kuva mu muhanda ngo amasengesho y'umuntu umwe cyangwa y'abantu bake nabwo yabasha kubakura mu muhanda kuko ngo bafite umujinya n'uburakari bikomeye biyemeje gukorera no mu mibabaro kuko iyo turimo dusenga amasengesho yacu agenda ameze nka bombe ku badayimoni ubwo rero uko abakubita niko baba bababara ariko ngo biyemeje no gukorera muri iyo mibabaro ariko ngo mpaka bakore babone iminyago wabuganaga nanjye arangije arambwira ngo nimbwira abantu babe maso kandi dufatikanyirize hamwe dusenge kuko ngo nidusenga tugahuriza hamwe twese tugahasha abo badayimoni nibwo bazabasha kuva mu nzira ariko twese twabaye maso tugakanguka tugasenga Imana Imana yo mu ijuru rero ize kuturengera kandi Imana yo mu ijuru ize kudutabara usubire mu mwanya wawe wahozemo wajya kubyuka nijoro saa cyenda ugasenga ugakumira wajyaga uhamagara Imana ku manywa ugakumira ariko wongere wisubireho uvuga uti mbese ndacyari mu mwanya wanjye nahozeho cyangwa hari ukuntu ngenda ncogora iyo umuntu atamenye iyo ari kuva ntamenya niyo arimo kugana ongera usubize amaso yawe rero iyo wavuye uko wabanaga n'Imana yawe kugira ngo wongere kubona n'icyerekezo cyo urimo kwerekeza Imana yo mu ijuru rero ikomeze kubana natwe kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kuturengera nongiye kujya mu iyerekwa rero
mbona hari umujyi wo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda uzanyuramo umutingito kandi uwo mutingito ukahanyeganyeza cyane. Imana yo mu ijuru irangije irambwira ngo nimbwira Abanyamusanze ngo basenge bongera amasengesho kandi bakiranuke babe maso. Ubwo rero Abanyamusanze murumva nimusenge mwongere mushaka Imana bundi bushasha kugira ngo izabarengere ku munsi wo kugotwa, kuko Imana yo mu ijuru ni Imana igitabara abantu bayibaye hafi, abantu bayisenze bakayiringira. Imana yo mu ijuru ikomeze kutugirira neza kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kuturengera. Nongeye kujya mu iyerekwa rero mbona inyanja nini. Mbonye inyanja nini, mbona abantu benshi barimo barayivogagiramo, harimo barayigendamo. Mbona iyo nyanja uko bayivogagiragamo berekezaga ku musozi. Nkiwitegereza neza mbona ni wa musozi mpabwa gusobanukirwa n'umwuka wera kari wa musozi Siyoni tuvuga cyangwa dusoma muri Bibiliya. Nabonaga iyo nyanja umara kuyivamo ugahita ufata uwo musozi uburira uwo musozi wa Siyoni. Nuko wavuganaga nanjye arangije arambwira ngo rero iyo nyanja ni nyanja yitwa urupfu. Arambwira ngo ningende mbwira abantu ko inyanja y'urupfu abantu benshi bagiye kuyivoga bagiye kuyogamo, ariko harimo abazayirohamamo nubwo harimo n'abandi bazabasha gutabaruka amahoro bakabasha kugera kuri uwo musozi wa Siyoni. Mu by'ukuri nanjye nabonye ndimo noga mu iyo nyanja ndetse numva ndetse mbona nkutse no ku musozi wa Siyoni. Nabonaga kuri uwo musozi hariho abamarayika baturindiriye. Ndangije ngo nanjye mugiye ndi kugira ngo nzamuke nerekeze ku musozi Siyoni, mbona marayika araje arambwira ati wowe subira ku isi, ntabwo wowe uri mu bantu bari bugende mu iki cyiciro, subira ku isi kuko hari ibyo dushaka kuzagukoresha. Wavuganaga nanjye ariko arangije arambwira ngo nimbwire abantu ngo bayegere kuko ari abantu bagiye gutegegwa iyihuse. Niko wavuganaga nanjye yambwiye arambwira ngo amagare y'umuriro ngaje gutwara abanyantege nkeya, ngo ari abantu b'abanyantege nkeya. Ayo magare rero aje gutwara abanyantege nkeya. Wavuganaga nanjye arangije arambwira ngo nimbwire abantu ngo basengere iki gihembwe cy'ihinga y'ibigori. Ndangije namaze se kubera iki bagisengera, ntabwo kizera se. Wavuganaga nanjye arangije arambwira ngo kizera, ariko wowe genda ubwira abantu muri iki gihembwe cy'ihinga ry'ibigori basenge kandi babe maso, ikindi kandi banakiranuke kuko amagare aje gutwara abanyantege nkeya. Niko wavuganaga nanjye rero yambwiye. Ubwo rero biragusaba kuba maso, biragusaba kongera amasengesho kuko ntabwo wamenya iryo gare niba ari wowe riziye, niba ari inde riziye. Umuntu wese wowe wumvise ubu butumwa nyine biragusaba kongera amasengesho kandi no kuba maso no gukiranuka kugira ngo ubwo data hazaza gutwara umugeni we nukuri azasange tudafite iminkanyari, ikindi kandi tudafite n'ikizinga. Imana yo mu ijuru rero ikomeze kutugirira neza kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kuduhana umugisha n'abera bayo. Naje kujya rero mu rindi yerekwa mbona ninjiye mu nzu ariko ntarayinjiramo nkiri imbere yayo, nabonye inyuma yanjye haza Satani. Kandi uwo Satani nabonaga ateye ubwoba cyane kuko nabonaga afite ubuhiri, afite amafuni, yari afite inkota z'ubwoko bwose butandukanye. Ndangije ngira ubwoba ndavuga nti yababa noneho ndahungira hehe. Ariko nkigishidikanya uko nguko naje kwitegereza imbere yanjye mbona hariho inzu nini cyane. Numva ijwi rimbwira ngo hungira muri iriya nzu, rikimbwira ngo hungira muri iriya nzu. Nahise koko mita ninjira muri ya nzu nyihungiramo. Maze kuyigeramo mbona Satani yakomeje kunyirukankaho. Nkomeza ngenda mukatira mu byumba. Naje kugera igihe ngera mu cyumba
noneho atakibasha kumbona nanjye ndavuga ntahanga haho naguhejeje ubwo nkigera muri icyo cyumba nibwo nagiye kubona mbona Yesu ansanze muri iyo nzu arangije arambwira ati rero iyi nzu nkuko wayibonye iyi nzu ni inzu yitwa ubuhungiro ni inzu nubakiye abantu bari ku isi y'ubuhungiro ati dore wabonye ko ukinjiramo satani waruri hafi ya satani kandi ubona ko kuko yakuraza ariko ukuntu wagiye winjira mu byumba winjira mu imbere wabonye ko aribwo wageze ubwo umusiga nyine akabura nuko nyine yakomeza kukwirukanka akabura niyo we waganye nuko Yesu arangije arambwira ngo iyi nzu rero ndangira ndamubaza nti none se iyo nzu y'ubuhungiro yubatse mu wiye mugabane cyangwa se yubatse mu kiye gihugu kugira ngo nituzaga tugira duhura n'ibyago tuze tuzajye tuyihungiramo bavuganaga nange arangije arambwira ngo iyi nzu rero nta mugabane yubatsweho nta n'igihugu yubatsweho ngo icyakora ngo iyi nzu ni umurimo wanjye ukoregwa mu isi uwavuganaga arangije arambwira ngo umuntu wese uzahungira mu murimo wanjye azahakura gutabagwa nta muntu uzampungiraho ngo musubize inyuma ngo nanirwe kumutabara genda ubwire abantu rero ko bafite inzu y'ubuhungiro kandi babwire ko ari wo murimo wanjye abazahungiramo bagakiranuka nzajya mbatabara atari uko bagize ingabo nyinshi zo kubagwanirira atari uko bagize n'imbaraga nyinshi cyangwa amaboko menshi yo kubagwanirira ni njye w'Uwiteka ubwanjye nzajya mbitabarira ubwo rero urimo kunyumva ndagira ngo nkubwire ngo ufite inzu y'ubuhungiro nubwo bimeze gutyo hakaba hariho intambara zitandukanye hakaba hariho amakuba menshi cyane atandukanye kandi tukaba turara turyama ariko hejuru yacu hari izindi mbaraga z'imyuka mibi nazo ziba hejuru ubuzima bwacu ariko ndagira ngo nkubwire ngo ufite inzu y'ubuhungiro ari wo murimo w'Imana yarambwiye ngo uko umuntu awinjiramo gakeya ni ko uburinzi buba bukeya ku Mana ariko uko umuntu ngo abyinjiramo cyane ni ko Imana yambwiye ngo ni ko uburinzi buba bwinshi ku Mana ubwo rero hari abantu benshi bajya bagira imvugo imeze gutyo ngo byinjiremo gakeya ariko ntubigemo cyane ndagira ngo nkubwire ngo iyo mvugo ni imvugo nyandagazi mu buryo bw'umwuka urimo uritera umwaku kuko kubyinjiramo nabi gukizwa nabi bitera umwaku uko byinjiramo gakeya niko wihemukira nyine kugira uburinzi bukeya buturuka ku Mana ariko uko byinjiramo cyane Mana arambwe ngo niko ugwiza uburinzi ku Mana bwo kugira ngo ikurinde inakurengere kandi nagutabare Imana mu ijuru ize kuturengera kandi Imana mu ijuru ize kudutabara nongeye kujya rero murindi yerekwa mbona umudayimoni wari mu ishusho ry'umugore nkimwitegereza mbona hari ibiza bimeze nk'amacumu bikamukubita bikamuhinguranya nkabona birimo biraza bigakubita bikamuhinguranya ariko mbona uko byajyaga biza bimucuma najyaga mbona ariko ajya arushaho kugira reaction cyangwa se umujinya akarushaho kugira umwete wo gukora kurushaho gukora imirimo ye nkabona mbese ashaka kuvuyanga ibintu byose kubivangavanga ndakomeza ndamwitegereza noneho ndangije numva mpawe imbaraga zo kumwegera ngo mubaze ngo mbese witwa nde ndangije ndamwegera ndamubaza mbese witwa nde numva arambwiye ngo yitwa Nyabingi ndangije ndamubaza se none ni igiki kiguhagurukije bimeze bite arangije arambwira tumva njyewe ndahagurutse kandi mpagurutse ndi Nyabingi mpagurutse gukora imirimo gucumbukurira imirimo yanjye aho nari narayigejeje ati kandi mpagurukanye intego zo gusenya ingo nyinshi ariko cyane cyane abanyemano wowe munyempano uri munyumva ndakubwiye ngo bamaso numva aravuze ngo abanyempano cyane nibo mpagurukiye n'abanyamasengesha ati kuko aya mabombe muturasa iyi myambi muturasa nibyo bidukomeretsa
nange nibo ndaheraho numvise ari kwambwira ngo nibo mpagurukiye guheraho ngo nzabanza nzimye abanyempano abari bafite amaso nzayanogoramo kandi abajyaga bahanura nzabibanamuramo abajyaga basenga nzabibanamuramo numva inzira zose afite imigambi yo kuzifunga ndangije ngira amatsiko menshi numva nshaka kumubaza n'uburyo azabikoramo kuko numvaga umwuka wera yamungabije numvaga Imana yamungabize kugira ngo mbashe kumubaza ibintu byose ndangije ndamubaza nti none uzabikora mu buhe buryo arangije arambwira tumva nzagenda nzabateza indwara zitandukanye abajyaga basenga nimbateza ibifu nkabateza n'izindi ndwara zituma badashobora gusenga amasengesho nzaba mbashoboye ababyeyi nzabateza abana babo kutabumvira icyo gihe bazahora mu maganya icyo gihe bazumva ko Imana yabatereranye nzabacogoza muri ubwo buryo abajyaga basenga nzajya ndaza mbateze nk'impamvu runaka mbateze nk'uburwayi mbateze intambara zitandukanye atariko mpaka ati nzateza kutumvikana mu miryango nzateza gushamirana nzateza kutavuga rumwe nzasenya ingo z'abantu benshi hari ibintu rero bijya bitugeraho ariko kubera yuko tutabaye maso Satana agahaguruka ariko bitwe byatugeraho tukabibona kwa nyine hari ibintu byacitse ari ibintu byagize ute ariko ari umugambi wa Satani ubwo rero niba ubonye urugo rwawe hari ukuntu bitarimo kugenda neza cyangwa mu rwawe ruhande ukabona hari ukuntu bitari kugenda neza genda uje gusenga Imana wihererana Imana uyibaze biracyashoboka ko umuntu yegera Imana akayibwira ibye bibazo yamara kuyibwira Imana nayo ikamugira inama kuko naga ibiri kure yacu ibiri hafi yacu kugira ngo itwumve biragusaba rero kugira ngo nujye ubona ikibazo cyaje nujye ubona bya intambara zahagurutse byose ntukumve ko ari ishano ryacu ahubwo bya wegera Imana umenye ko ari umugambi wa Satani agambiriye kukunamura kuko umugambi abadayimoni bafite ni uwo kugira ngo batubuze ubugingo tuzapfire mu kurimbuka kandi ubwo bwihebe nabwo bushobora kukubuza ubugingo ubaye mu ntambara ubishobora kutuma udasenga Satani akakubona ugwaho bityo wapfira muri izo ntege nke nabwo ukabura ubugingo kandi numva twebwe nk'abarokora ikintu turusha abandi numva ari uko twasezeranyijwe ubugingo bw'iteka Imana rero idushoboze kandi natwe tubigiremo uruhare kuko ari urupfu n'ubugingo biri imbere ya buri muntu kandi ijambo ryo ryarambwiye ngo umuntu niwe wihitiramo ni wowe ukwiye kwihitiramo rero Imana yo mu ijuru nize kuturengera kandi Imana yo mu ijuru nize kudutabara murakoze rero kuba mwabanye nanjye reka n'ubundi turangize dusenga Imana tuyishima tuyibwira ko yabanye natwe kandi tuyishimira ibyo yakoze ariko nanone tuyiragiza n'ibiri imbere Mana turagushimye kandi turaguhimbaje kuko uri mwiza kuko uri umukozi w'umuhanga ugira neza bugacya bukira izina ryawe nirishimwe kandi izina ryawe nirihimbazwe wabanye natwe turi imbere yawe uradushoboza gukora umurimo wawe none Yesu reka bumvise ubu butumwa babashe guhindurwa n'imiburo yawe cyane cyane ko nzi neza yuko icyo waduhamagariye ntagaru kwanduzwa ahubwo nukwezwa turabo waremye uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo ngaho dushoboze gukora ibyo gukiranuka kugira ngo ubwo uzaza mwami wacu uzasange tukikwiteguye byose rero ni mu izina rya Yesu tubyate twizeye amen.